Tu me diras.
Bushake TV. Subscribe. Je suis un peu plus de temps.
Je ne sais pas si tu as un peu de temps. Je suis un peu plus de temps. Yene Bushake TV, subscribe, kanda like, akoga share na comedy, subscribe, kanda like. C'est Mohabé. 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 Oui. Je veux que le monde connaisse une zéro ou que Je ne sais pas si tu es un peu plus de temps. Ok, ça, allez. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Uraryama umunaniro wakuye mu mahuguru ni utuma uryama nk'umutumba bituma utazi udahindukira n'umugore wawe pere ibyo bivuga ufite ubundi buzima hanyuma se twagifu umutumba umutumba njyewe n'umutumba njyewe n'umutumba uganye n'umutumba njyewe uganye n'umutumba mwana bivuze ngiye umunsi umwe ubwo buri waza bujibura kandi ubwo buri ariko ubundi kwari kimvuga ikintu ugari tukigira amazi gusa umutumba umutumba njyewe umeze umutumba nuko nzi ko umutumba akajya winyeganyeza wumva ijoro ryose ryanze rica utanandebye Je ne sais pas si tu es un homme.
Ah!
Subscribe, kanda like, akoga share na komedi. Ushobora kumva ukumva nanjye kuri kwanjye njyewe urabona kuva cyari cyangwa umugore yambiye nabi cyane birenze urugero ahantu kwa ngendera umutumba ibyo bintu byasesereje birasesereza twumva nanjye ariko kicima kugira ngo ukundi bakugira ngo kwishima ngo si byo ibi byose wabwiye ko byose ari kugira ngo nibura amahirwe ahari ntabwo kubizwa niba ushake TV filime nazo azi kuri mushiki ntabwo azi umuntu kuri kumuhera kuri kwa hoteli ariko ubu ukaza nyine bira byose mbikoze kugira ngo nibura abone ko nawe wenda ese wari ninjye waje gutura umujinya ariko nawe nyine umenye ko buriya nawe ariwo ufite umujinya wawe ugira ngaho mbasi mbabona ibyo mbasi ariko reka ngo wibuke amagambo wambwiye urayibuka iyo hari nakubwiye basi musenge baze utinya kumbwira ngo njye amanyange arashe amanyange arashe ubwo buta si ubwa bivuze ubikwiye kuki umuntu umaze nk'icyo kingana icyo ubitekereza wese kuki yakuraho akaje akubwira ngo umeze nk'umutumba None se kamubaze yabimenye basi amahirwe ntabyasi akugeza ubu ngubu ntabwo kuri mushiki wanjye ibyo ari byo gutwaye ubundi ikintu cyamurakare cyane akizi kuko ubona mu ryama nk'umutumba ngo ijoro ryose mu ryama bose ngo sininamidukire kandi ndetse niba naniwe ikabwira ngo ndananiwe ngoranijwe n'iki amahugurwa arananiza Sini mo mwenye kubye nabi cyangwa bwe nabi ngombwa ngo ugikora no mwenye ijoro cyose ngombwa bijya muri kumwe ngombwa gusa ngombwa ntabwo ntabwo sore ufite koko niba nakubye nabi ngombwa ngo ubitura umwana cyo ubwire gute cyangwa ndabwo ndakangutse ngombwa ngiye ngira ngo wenda ngo Je suis un peu plus de temps.
suis là, je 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 suis là, Nibushake TV, Nibushake TV, Nibushake, Nibushake TV, Nibushake TV, Nibushake TV, subscribe. Mabe. Ali, le voir, mon gars. Je ne sais pas si tu es un homme.
suis là, je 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 suis là, Nibushake TV. Subscribe, kandalai, akoga shea na komedi. Subscribe, kandalai, akoga shea na komedi. Yeah.